impamvu inyamaswa zimwe zarimbutse. Isi yacu yabonye ubwoko bwinshi bw'inyamaswa zihebuje, ariko hari izindi zimwe zitakibaho uyu munsi. Ese niki cyabiteye kurimbuka? Dore amakuru y'ingenzi ku mpamvu inyamaswa zimwe zahindutse cyangwa se inyamaswa zarimbutse. Icya mbere, impinduka mu bidukikije. Inyamaswa zimwe zararimbutse cyangwa se zararimbutse yego kubera impinduka zikomeye mu kirere, ubushyuhe cyangwa imvura. Urugero ni mammoth, inyamaswa nini zo mu bukonje zabayeho mu Burayi, Aziya na Amerika ya ruguru. Ihindagurika ry'ikirere hamwe n'igabanuka ry'ibiryo byazo byatumye zimwe mu bwoko bwazo burimbuka. Icya kabiri, ibikorwa by'abantu. Abantu bagize uruhare runini mu kurimbura inyamaswa zimwe. Urugero rwa dodo yo mu kirwa cya Mauritius, passenger pigeon, yes, y'amajyaruguru ya Amerika. n'inyamaswa zo mu mazi ya Karayibe. N'inyamaswa zo mu mazi ya Karayibe zashotorwaga cyane ku buryo zitari kurokoka. No. Gushora amashyamba, guhinga mu bice byazo no kwica inyamaswa byagize ingaruka zikomeye. Icya gatatu, indwara nshya cyangwa ibindi byorezo byagiye biza ku bwoko bumwe bishobora gutuma butakaza ubuzima bwazo cyangwa se ubuzima. Ubwoko butashoboraga kwihanganira indwara bwihuse kurimbuka, bwarihuse burayije buhita burimbuka. Icya kane, gutakaza ibiryo n'ibidukikije. Iyo ubwoko bw'inyamaswa butakaje aho bwabaga cyangwa se ibiryo byabwo bikagabanuka, bushobora kudashobora kubaho. Inyamaswa nini z'Uburayi na Aziya. Icya gatanu, guhigana n'izindi nyamaswa. Icyo ni icya gatanu, haba mu kurwanira ibiryo. Icyitonderwa, akenshi kurimbuka kw'inyamaswa ntabwo guterwa n'ikintu kimwe gusa, ni ihuriro ry'impamvu nyinshi icyarimwe. Impinduka mu bidukikije, ibikorwa by'abantu, indwara n'ibibazo mu biryo byazo. Umwanzuro rero twagiye kumenya impamvu inyamaswa zimwe zarimbutse bidufasha kumva neza uburyo isi ihinduka, kandi biduha isomo ku buryo dushobora kurengera ibinyabuzima bigihari kugira ngo ntibizajye kurimbuka nk'uko izo nyamaswa zabayeho mu mateka. Ciao ciao, Imana ibarinde ibandebere icyoroshye. Tuzongera n'agakuru k'ejo. Imana ibakundishe inkuru zanjye.